Reka mwifuza muri mono dukomeje kubana kumva no TV. Tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikiye, turabishima. Aka kanya tuje kubagezaho ubusobanuro bw'izina Laura cyangwa Laure nti mu Gifaransa cyangwa se Laurent mu Cyongereza. Laura ni izina rifite inkomoko mu Kilatini ku ijambo Laurus bishaka gusobanura ubwoko bw'indabo. Mu byukuri rero ni umuntu ushyikirana, usabana kandi usetsa, agakunda no gushimwa n'abantu. Laura kandi ngaba ari umuhungu ufite ubwenge bufatika kandi niyakuze akomeza kugendera mu uyu murongo. Mu bisanzwe ngaba ashishikajwe n'isi imukikije kandi abashaka kwisobanurira ibyo abona byose mu buzima busanzwe. Laura kandi ngaba akunda ibintu by'ubuhanzi, aho uzasanga yicara agatekereza ikintu kandi wagishyira mu buzima busanzwe kigakunda. Urugero agatekereza ubwoko bw'inzu wakubaka nta handi yayibonye ngo kandi ukabona irafatika kandi yayisobanura bikoroha. Laura kandi mu busanzwe ngaba azi icyo ashaka akanagishyiramo ingufu kugira ngo akigereho, kandi ngo mu kubana n'abandi biramworohera kubera yuko aba ari umuntu uzi kwisanzura kandi ngo akaba n'inshuti yizerwa. Aba ari umuntu kandi ushobora kwiringira abantu ariko akanga guhemukirwa. Iyo wamuhemukiye ngo iyo binabaye ngombwa mwangana burundu n'iyo mwaba mufitanye isano ya hafi. Laura kandi ngo igihe yatengushywe hagarika ubucuti ubwo aribwo bwose nk'uko twabivugaga nyine mukaba mwatandukana. Ngo ntibyana gutangaza kubwiye ko n'umugore wamuhemukiye bashwana kandi bikarangira. Laura kandi ahora akeneye kuzura ubuhanga akanahora yihugura mu bisanzwe. Mbese no mu kazi ka buri munsi ngaba yarakiyeguriye, bigaragara ko imbaraga zose ariho yazerekeje. Laura nanone akunda guhitamo ku bushake ngo ntagakunda ibintu byo guhatirwa ikintu. Abafite ubwenge budasanzwe akora kandi akishimira ibikorwa by'ubwenge kandi aratsinda kuko ngo icyo yerekejeho imbaraga cyose uko biri kose ashirwa ari uko ageze ku musaruro yagiteganyagamo. No mu bisanzwe kandi ngo abakunda guhangana kandi ngo imbogamizi yahuye nazo akazishakira ibisubizo nk'uko twabivugaga. Mu bisanzwe ngo mu mirimo bakunda gukora abantu bitwa abarora cyangwa abaraburenti bakunda gukora ubushakashatsi, ubwubatsi, ubukorikori hamwe n'ibindi. Gusa kandi ngo yakunze uburezi avamo umwarimu mwiza ngo kandi yari umubyeyi, aba ari umubyeyi w'intangarugero ku bana be. Dushoje rero dusuhuza abantu bose bitwa abarora, tubifuriza amahoro y'Imana. Namwe bo muzi mubasangize iyi nkuru bimenye kurushaho. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.